Umwuka umeze neza mu bakinnyi, umwuka ni umwe, twiteguye ku munsi w'ejo ko tugomba kwitwara neza. Imikino ya shampiyona y'u Rwanda irakomera, ntabwo amakipe yariteguye, yaguze abakinnyi beza, abakinnyi bazi shampiyona y'u Rwanda. Ntabwo tutangira ama match ya mbere ntabwo byatugendekeye neza, ariko ubu ngubu urareba ko birimo kugenda biza, abakinnyi nabo biyumvishemo shampiyona y'u Rwanda, ndetse turi gusenyera umugozi umwe kugira ngo izindi match zisigaye tuzitwaremo neza. Urumva iyo umuntu yabuze intsinzi ntabwo ibintu biba bimeze neza, tugomba gukora inama nk'abakinnyi, tukabaganiriza, tukabereka aho byapfiriye, indi match tugiye gukina tukayiteguramo neza, tukabona résultat. Icyo nabwira abafana ba APR, baze badusapotinge, batube hafi, baze ari benshi, bareke gucika intege. Ibihe bibi bibaho n'ibyiza bikabaho, ariko yaba ikipe iri mu bihe bibi cyangwa ibihe byiza, bajye badusapotinga, batube hafi, natwe dukore akazi kacu. Kandi ejo turabasaba yuko baza ari benshi, ejo intsinzi irahari, kuba hamwe n'Imana birashoboka.